Nguyu Miss Inkweto Divine, uyu wambitswe ipingu azira urukundo rwinshi cyane na ndetse rukabije cyane rwo gukunda Kamanyinya, abenshi bahimbye izina bakita urwagwa uru rwa bitoki, abandi nabo bari kuvugana ahari si urwagwa rwa bitoki. Ariko buriya nta kintu mubona. Ushobora kuba ari amarira y'intare cyangwa amarira y'ingwe. Muri make, uyu nguyu Miss Inkweto Divine barimo baravuga ati yabagiye inturo mu murwa, aho kunywa urwo rwagwa cyangwa se iryo cupa ry'amarira y'ingwe, amarira y'ingona. Abaturage mu cyaro tubabaza ibyabaye kuri Miss Rwanda, niba aya makuru nabo bayataye mu gutwi, bagize bati irya ntabwo ari inzoga isanzwe, ni umumanurajipo, inaha benshi bakunze kwita umumanura ngutiya. Umwe banywa ukayoberwa ibibaye. Abandi nabo bagira bati uyu ntabwo ari umumanura ngutiya uko tuwuzi, iyi ni donda ubwonko, ngo yagiye ngo imushonda ku bwonko, ngiramudonda abura epfo na ruguru, umujinya wose ngawutura imikindo, ngarayikindagura n'amapoto, akora bimwe mu bigize icyaha, dore yuko ngo yahise amaguru yabangira ingata akirukanka, yewe kakava. Nawe yakamwana umunywi w'agatama n'umukunzi wako, umunywi w'amarira y'ingona niyo y'intare, yageze ku rukiko ngo agiye kureba iburana ry'abo bantu Fata ku Mavuta na Miss Muheto, ngo akigera yagikubita ijisho aho hantu ngo arabyasasa, yewe ngo ajya kuntuza ku mbuga nkoranyambaga, icyo benshi bakunze kwita murandasi, ngo avuga kari imurori, ngo ako kari imurori ngo niko kabaye nyir'ikirimi kibi, ngo yatanze umurozi gupfa, ngo yewe ngo yagiye ngo arasasa aravuga icyanga kiramanuka, ngo dore ko yakuye ivata mu kanwa, ngo umwana wimanukiye i Masisi, ngo yaguye hasi ngo avuye mu ndege yari ivuye i Burayi, yewe yavuze akasamutwe n'akamenuramuhini, ngo bamurebye baravuga ati uyu musore cyangwa se uyu mugabo wakubiswe n'agatama kakamuzahaza arimo aravuga ibiki? Baba bamutayemo.